turi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri, ni ukuvuga ko aribwo nakoze iki cyegeranyo. Uyu n'umwaka watangiye ugaragaramo udushya tudasanzwe, ariko hafi ya twose dushingiye ku nzaduka zaje mu isi. Ahanini abatuye isi bazigezeho gushidikanya ku kuri kwazo. Ngiyo coronavirus yitiriwe COVID-19, ngibyo ibihuha by'ikibengo cyari gusekura isi tugahungabana. Benshi mwumvise ibyavuzwe kuri internet ya 5G, ni byinshi byagarutsweho cyane muri uyu mwaka wa 2020 kuva gitangira. Amakuru cyangwa se ibihuha sinzi niba ariko nabyita, byagarutse cyane ku ngaruka za 5G, aho bamwe bavuga ko ari irimo gukwirakwiza coronavirus. Ibyo byaravuzwe igihe kiragera bisa n'ibihosha, kubera impamvu ntapfa guhita amenya, wenda zibyihisha inyuma. Gusa nubwo byahosheje, hari benshi bemeza ko 5G ngujije kwangiza ubuzima bwa muntu, aho benshi bavuga yuko ngizayaza ubwonko bw'abayikoresha bagasigara ari ibisenzegeri. Ibyo ni ibivugwa muri iki cyegeranyo. Reka turebere hamwe koko, ubundi 5G yakuye abantu mutima, ubundi bite byayo, ikoritesi, ubundi ishingiro ry'ibivugwa ni irihe? Ikaze muri iki kiganiro, muri kumwe n'uwiringi Imana Patience. Ubundi iyi 5G ije nyuma y'izindi twari dusanzwe tuzi, arizo 2G, 3G ndetse na 4G. Iryo jambo G mu magambo arambuye ni generation, mu Kinyarwanda babyita ikiragano. Ubwo ni ukuvuga ko internet ya 5G ari internet y'ikiragano cya gatanu. Iyi 5G yavuzweho byinshi cyane, cyane cyane ku bijyanye n'ubuhangange bwayo mu mikorere y'ibikorwa bikenera internet. Iyi yitezweho gufasha cyane mu bikorwa bya virtual reality, kwa kundi tubona ibintu mu buryo busa naho ari ukuri nyamara twifashishije technology. Iyi 5G yitezweho kandi gufasha abantu bakunda kureba ndetse no gushyira video mu isi ya online binyuze ku mbuga zitandukanye, kuko ngo izaba igendana na gigabyte 20 ku isegonda. Gigabyte 20 ku isegonda, ndakeka nawe urimo urumva icyo kintu. Kugeza ubu hirya no hino mu isi, ariko si henshi, hamaze gushyirwa iminara ya 5G. Hari ibihuha byakwirakwijwe cyane, cyane cyane binyura ku mbuga nkoranyambaga, bati nyabuna mwe mukoresha 5G, dore muzajya mufungura telefone zanyu, wenda mugiye nko kureba video kuri online runaka. Ako kanya ibiganza byanyu bizatangira bititire, mu maso yanyu mutangire kubona ibikezi kezi, bati mu kanya gato muzatangira kuva imyuna. Icyo ni igihuha. Ndabizi mu bari kureba ino video wabo naruka sema ya magambo maze kuvuga agatangira kuyakwirakwiza hirya no hino, bityo ngafatwa nk'umuntu ugamije gutera abantu ubwoba. Oya, nibyavuzwe, nibyakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga. Nkimara kwibaza iki kibazo, mpise nibuka ko muri kamere ya muntu abantu batinya kwakira ibintu bishya, iteka bibatera ubwoba. Akenshi bari defanda bashaka impamvu zisobanura impungenge zabo, kandi bakumva bari mu kuri nta gushidikanya. Reka mbahe urugero rw'ibyigeze kubaho kera. Mu myaka y'1980 nibwo imijyi tuzi ubu ngubu ikomeye yatangiye gushyirwamo amatara y'amashanyarazi ku mihanda. Ubundi ntayabagamo mbere, kuko icyo gihe mu mijyi yose abaturage mu ngo zabo bacanaga amatara akoresha peteroli cyangwa se akoresha gaze, ku bari bafite amikoro y'igihe hejuru. Izi gaze bakoreshaga nizo zashoboraga kugira ingaruka zikomeye ku buzima bwabo. Murabizi namwe turika rya hato nta turya gaze, kenshi mujya munabyumva na hano mu gihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe hari abantu bari bashinzwe kuzenguruka mu ngo z'abaturage nimugoroba bajya kubacanira amatara yabo akoresha gaze. Mu gihe yaduka ry'amashanyarazi byari kuzaba rugukanda kuri inteributeri gusa, urumuri rukaboneka bakongera bagakandaho urumuri rukagenda. Ntushobora kumva ukuntu icyo gihe igikorwa cyo gutanga amashanyarazi cyakuye umutima abaturage. Bamwe bati reka reka, ibyo bintu byo kumurika imihanda ikarara yaka, reka da, ntabwo ibyo tubishyigikiye. Mu gusobanura impamvu zo kudashyigikira amatara ku mihanda, bamwe bavugaga yuko bizajya bijisha abantu ntibabashe gutandukanya amanywa n'ijoro, bityo ngo bikagira ingaruka ku misinzirire yabo. Bati ibyo bintu rwose turabyamaganye. Icyo gihe abanyamadini barahagurutse barahagarara, bati reka reka rwose gucana amashanyarazi noneho ku mihanda, ibingibi ni ukwica amategeko na gahunda z'Imana, kuko Imana yaremye amanywa irema nijoro kugira ngo bitandukane, none mwebwe mugiye kubihindura amanywa gusa. Ibyo bintu rwose biratugaragaza nabi imbere y'igitinyiro cy'Imana, turabyamaganye. Abo bari abanyamadini. Erega ntabwo byagarukiye aho, kuko i Vatikani bo barabirwanyije kugeza mu mwaka w'1830, aho baje kuva ku izima nyuma yo kubona yuko koko bakeneye urumuri ku mihanda yabo. Ntanzura urugero ngira ngo mbumvishe ko ubwoba bwa muntu no kuva kera bwahozeho, akenshi dutinya impinduka bikabije. Igitangaje rero ni uko abo mu biragano bikurikiraho bafata umwanya bakaduseka, bati mbega abantu ba kera we, nk'uko ubu turimo guseka abo batinyaga amatara yo ku muhanda. Ntawamenya, wasanga nko mu myaka 100 iri imbere abo muri izo generasiyo nabo wasanga bazajya bavuga bati mbega abantu bo mu myaka ya za 2020 we,
abantu batinyaga 5G yewe nta byaba rwose nibashaka bazaduseke cyangwa bazabyihorera icyo nshimangira nuko abantu hirya no hino ku isi bafite ubwoba bw'iyi 5G kuko bakeka kizabagiraho ingaruka kugeza ubu nubwo rubanda bafite ubwoba abasirikare bo mu bihugu bikomeye bo bamaze kwinjiza 5G mu bikorwa byabo aho bitegura kizajya bafasha mu ntambara cyane cyane nko mu guhuza ibikorwa by'abasirikare banyabo ndetse n'ingabo z'amarobo igihe bazaba bari mu mirongo y'umwanzi inkomoko y'ubwoba bwabamwe n'imikorere ya 5G ubusanzwe 5G ikora bitandukanye na 4G aho iminara miremire kandi minini ya 4G isimbuzwa imito ariko myinshi ya 5G bivuze ko iminara ya 5G izaba myinshi kurusha yari isanzwe ibyo bigatera ubwoba abaturage kubi Impamvu bavuga ko iminara ya 5G igomba kuba mito kurusha ya 4G nuko 5G ikorera kuri frequency iri hejuru kurusha 4G aho yo ikorera hagati ya gigahertz 30 ndetse na 300 bivuze ko ibyo bita electromagnetic waves za 5G ikoresha mu itumanaho ari ntoya ugereranyije n'izari zisanzwe zikoreshwa hano ndumva ntangiye kuvuga amaterime nange na buri ikinyarwanda gusa turagenda tubyumva gake gake Uyu munsi wa none kampani zo mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Korea y'Epfo ndetse n'Ubushinwa barimo kubaka network za 5G ku buryo budasanzwe. Barateganya ko ibi bikorwa bizatwara amamiliyari y'amadolari ku buryo byibuze bizaba bitajegajezwa mu mwaka w'2030 aho isi izaba yegeranye bya nyabyo koko. Nyamara nubwo ari uko gahunda zimeze kuba 5G izaba yirukankana ibintu biremereye cyane abaturage bakeka ko izabikoresha frequency iri hejuru ariko mu buryo buri scientifique bo bavuga yuko atari byo. Nubwo atari byo ariko abaturage bakomeje kuvuga ko internet izabayaza ubwonko bagacanganyukirwa mu minsi ishize umugore wo mu gihugu cya New Zealand yaravuzwe cyane nyuma yo gutangiza ubukangurambaga asaba leta y'igihugu cye guca burundu no kurandura iminara ya 5G iri mu mijyi y'iki gihugu ibi byose yabikoze nyuma y'uko yaramaze kubona post yari yashyizwe kuri Facebook ivuga ingaruka za 5G Mu Bubiligi guverinoma y'iki gihugu yashyizeho itegeko rirengera abantu kutangizwa n'ibyo bita electromagnetic radiation nyuma y'uko bari barimo guhamya ko mu minara ya 5G izo radiation zikomokamo Umwe mu bahanga bo muri science wo mu kigo cyitwa infographics yarabasetse cyane ati yemwe namwe nta byanyupe ubwo se murahungira he izo radiation koko Ati nimujya kota akazuba nizo muzaba murimo kwakira. Ubwo rero nabagira inama yo kuzimya izuba niba koko mudashaka ko electromagnetic radiation zinjira mu mibiri yanyu. Akomeza baga yavuga ati ndabiza ubwo mugiye kuvuga ko muzahungira izuba mu mazu yanyu. Atari amatara mucana seyo urumura baha ntirwuzuyemo electromagnetic radiation. Ati mbega ububirigi. Nubwo abashakashatsi mu bya siyanse bakomeje kugaya bavuga ko 5G izagira ingaruka hari abavuga ko ubukana bwayo bushobora kuzatera ubugumba bazayikoresha nuko impuguke muri siyanse ibi nabyo zikabihinyura zivuga ziti mbese n'ubwa mbere mwumvise abantu bababwira bati yemwe yemwe ntimugatware telefone zanyu mu mifuka yegereye imyanya y'imyibarukiro kuko zabatera ubugumba ariko se nihehe wigeze wumva ubushakashatsi bubyemeza mu by'ukuri usibye kubyumva umuntu runaka bikubwira nkuko nawe yabibwiwe n'undi gutyo gutyo bigakwira muri benshi Reka nanjye nibaze hundi koko abashaka kuduha internet ya 5G baba bagambiriye ko twese tuzaba ingumba tukagerekaho no kuyaga ubwonko hamwe twese tuzahinduka abayayuke bigendera ubwo si inyungu muri iyo business yaba ari iyihera ahandimo kwibaza bikanshobera abavuga yuko sari uko bimeze mvuga yuko ari ubujiji n'amakuru make bafite kuri 5G bityo bakaba bapfa kuvuga ibyo bishakiye nyamara ku rundi ruhande ariko ngo ntanduri ivugira ubusa none se niba ntayivugira ubusa koko Haba hari abandi babyihisha inyuma kubwo inyungu z'ubukungu bakaba bagamije kunaniza ishyirwa mu bikorwa rya 5G mu isi hose. Ibintu birimo kumvuna mu mutwe. Wowe urabyumva utera? Tubwire uko ubyumva muri comment.